navugaga ati byanze bikunze mfite uwo mwene wabo mpasanze ningerayo umuntu wagiye bishobora ko bitoroshye se ndavuga ningerayo nyine nzamusaba imbabazi n'umubyeyi yazumva sabe ubwo dusubira muri bitumaze guteresha dusubira muri bisi turambuka muri cyane turambuka turagenda nkagenda muhamagara inzira yose telefone wapi wa mama mwavuganye watumye ujyayo nkagenda muhamagara telefone wapi ubwo mu mutima wumvaga bimeza gute ngize ngo nanjye mpindukire ngenda barankuruye sabe ankuruye ishati nene yambaye poste byose bishirira hasi agenda kandi ndavuga se kukumana yanjye noneho ibi ni ibiki abakwambitse ubusa abanyambitse ubusa mu muhanda aho ngaho abantu bagihaye bahagaze icyo gikugiye ngende bivuga twa turi muri kafi ya saa mbiri abantu barimo biruka nka bataha bajya mu ngo zabo nkifungura gutya ngiye kubona mbona umugabo n'umugabo bambaye sivile ati bite sha ni byiza ni we sifa yego uyu muhungu uramuzi ntuwuhe mpindukiye ndamubona ndabaga ndamuzi niki cyane ndabaga ati yari fiance ariko twabyumvikanyeho nyine birarangira ati ye ati niyo mpamvu rero muzanira abapolisi nani aba amabandi bamukubite ntamirye namubaza nti bagukubise ryari hehe nandi aracekara nyihorera umupolisi atambwira ati mvajye imbere urayivugiye kuri sitasiyo ya polisi muho muragiye Yes, nango suze kandi nkwifurize ibihe byiza aho kuri Kisimbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko aho ratandukanye ku isi mu bice binyuranye murimo ibihugu bitandukanye murimo abari muri Afrika no ku yindi migabane ikaze ku Kisimbi TV abari mu Rwanda by'umwe hariko intare nye n'umujyi wa Kigali mu bice byo hanze ya Kigali by'umwe hariko mbatekereza ku muntu bitameze neza ku muntu utari mu buzima bwiza ku muntu utishimye ku muntu ufite ikintu kimubangamiye ku muntu urwaye ku muntu ukennye ku muntu udafite akazi ku muntu ewana kwa kundi uvuga uti byarancanze humura komera mu isi niko bigenda uyu munsi bimeze neza ejo bigahinduka ariko kubera Imana bigenda neza hamwe no gusenga hakidashoboka ndi kumwe n'uyu munyarwanda kazi yitwa Sifa Uwase ariko araza kubibwira mu buryo burambuye tujye kuganira Sifa umeze neza meze neza cyane biragenda kabisa biragenda neka kunda bana ari sawa nazanye nu ni alliance bikoze se akazi kose naki ye ndabona ari sawa cyane arabyumva bibwire mu buryo burambuye so nitwa Uwase Sifa nkuko wabivuze ndi umunyarwanda kazi nkaba ndi umumama w'umwana umwe ariko ndi singumana kumbura umumama ndi umumama mfite umwana umwe w'umukobwa nakuriye mu muryango nyine wo usanzwe ubu suba hehe uba hehe mbere nawe ni umu diaspora bikaze ni umu diaspora aba muri Kenya mba muri Kenya da ariko ni diaspora mba nambutse umupaka nyine nakuriye ku Muhima ni naho navukiye hano hiri aha hepo rwose ariko ubu ngubu nyine buzima nisanze ndi muri Kenya wisanze wagiye gushakishiriza muri Kenya turaza kumenya ukuntu waje kugera muri Kenya n'ibyo uhakora n'uko wahagiye n'ibindi bitandukanye reka twumve inkuru ya Sifa mu by'ukuri ubimbwira ukiri hanze y'u Rwanda warambwiye uti inkuru y'urukundo nanyuzemo ibyambayeho mu rukundo ni ibintu bikomeye cyane ni ibintu bishobora kuba byabisomo by'umwihariko ku rubyiruko by'umwihariko ku bakobwa ku banyarwandakazi muri rusange nshingiye ukuntu wabimbwiye numvise ari ibintu bidasanzwe nkuru y'urukundo rwawe uko byakugendekeye kugeza uwo mwari kumwe cyangwa mwakundanaga ngo muri Kenya birangiye mwisanze mu nzego z'umutekano bibaye bibi turaza kubigera ariko reka duhere mu buzima bwawe uti navukiye mu muryango navukiye ni njye mukuru nkaba mfite musaza wanjye na murumuna wanjye turi batatu ubwo nyine mu buzima bwo gusiragurenga muri Kigali nk'abandi bose turi mu cyiciro cya gatatu cy'ubude uri mu cya gatatu se kandi mbona mbona uri umukirera bizaza ubwo nyine mashuri abanza ni hano Sainte Famille secondaire nize tronc commun aho bita mu Rutobwe kuri teri hanyuma harya mu Rutobwe ni mu majyepfo mu Rutobwe rwa Gitarama hanyuma rero ndangiriza hano mu basiramo bita CSK
hano hirya nanone mu Nyamirambo genda umwana w'umugi ubwo nyine nyaze ishuri haje kuzamo byo gukundana nyine bya hano mu Rwanda urangije ishuri rya RC bibiri ngo ndavuga secondaire secondaire eh ndimo ndakuze eh wayirangije rya bibiri n'umunane bibiri n'umunane aha rero naje gukundana nyine kuko ndo bose bakundana nkurana ari papa w'umwana wanjye byo ntago turi bivuge kuko ntago ariyo nkuri yanzanye hano uyu munsi gusa naho hari ndamushimira akora ibikwiriye nyine nka se w'umwana agerageje kwita ku mwana we ndamushimira pe harya ubugabo yabyaranye n'umukobwa yita ku mwana gusa cyangwa yita no ku mubyeyi bo iyo mubyaranye nyine mu buryo mutari mwarumvikanyeho ashobora kubitaho mwese cyangwa akita ku uwo yabyaye ariko nabyo ni umugisha kuba yaragufashe ndanabimushimira pe Imana ijye umugisha Imana ishimwe ni umwe mu bagabo numvise bise ku bana babo aragerageza aragerageza pe Imana ijye umugisha ubwo rero naje kwisanga nagiye mu kigo cya Tigo ndi umukirina wese ugiye gushaka akazi uri umukirina bikazi urumva nyine narabyaye ndastragoringa nakoze muri alimentation kwa Venad amanuka nyine hano kwa Kristi Kristi yabora ari boss wanjye nuko nyine nza kwisanga muri Tigo kwa Venad nyine nabo byaranze nza kwisanga nyine muri Tigo ariko ninjiramo ninjiye nyine nk'umuntu w'umukirina nk'umuma wari ufite umwana ufite n'umuryango umurebera urumva kuba warabyaye ntabwo bivuze ngo ntabwo ukomeza kuba mukuri wanjye wowe ubonarangiye kandi nagomba kwishakamo ibisubizo by'ibibazo byose nari mfite wenda uwo papa w'umwana yakwishyura minerivare ariko ntiyamugaburira ntiyamugurira amufite kwisiga ntiyamwambika mugomba mugomba gufashanya ubwo njya muri Tigo ndi umukirina urangije secondaire hano hanze rero hari abantu baba bumva yuko kurangiza secondaire bihagije ari ukujya kwicara mu biro wese ujya kuba umukirina ntacyo muri Tigo ndagenda ngira umugisha abantu bo muri Tigo barankunda banyiyumvamo ushaka gutumwa kanuma nyine nkora isuku bigeze maze mu nk'umwaka umwe maze kubona udufaranga mitangira igishoro nkora Tigo cash aho ku marembo neza ya Tigo hariya ku nyubako Tigo yakoreraga njya muri Tigo cash noneho biranyorohera urumva ndi hafi no mu rugo nta tike nkoresha njya mu rugo saa sita noneho twa dufaranga duke nyine ubona biragufasha kugira ngo ubashe gupanga umuryango twihuse cyane rero Tigo nyine hari uko byagenze nyine ifunga imiryango akazi uragatakaza akazi nyine ntabwo urumva nakoreshaga igishoro cyanjye ariko urumva iyo yari iseta nyine ikomeye kubera ko hazaga abantu ingeri nyinshi z'abantu abantu baje kuri headquarter ibibazo byinshi ninge babibafashagamo cyane cyane rwose ubwo nagiye nimuye iseta yanjye nyigenda muri karitsiye iwacu nanjye muri karitsiye iwacu noneho ubwo nkajya mbona amafaranga nkorera muri karitsiye nayo turya ayo turya niyo menshi kurenza ayo mba nakoreye igishoro nacyo utangira kuki igishoro mbona nacyo ntangiye kucyotota urumva iyo uri mukuru mama nta kazi agira papa wanjye nyine ni umuntu ufite undi muryango ubwo twebwe nyine turimenya murumuna wanjye ari mu ishuri musaza wanjye nawe ari mu ishuri ubwo ninjye wari usigaye nyine wo kubareberera so nagomba kuko nkora uko nshoboye kose kugira ngo byibura amaramuka aboneke ubwo ni mu iseta nyigera muri karitsiye ubona ntago bivamo ntago bivamo pe kugira ngo uzabone umuntu ubikuza ibihumbi makumyabiri byabaga bigoye ni bitanu ni magana atanu ni igihumbi ni bibiri ubwo mfata icyemezo rero hari umumama wo muri famiye ariko byakure wabari utuye mu gihugu cya Kenya ndabimuganiriza mubwira ukuntu ibintu bimeze kintu biki ukuntu staragoringa ukuntu igishoro njye nyine ndafunguka pe mubwiza ukuri maze kumubwiza ukuri arambwira ati rero hano atuzise uzi gusuka kuko afitiye usaro arambwira ati gusuka ntago mbiza ariko iyo ushaka urashobora nabyiga nageze aho ntago byananira kuko nabonaga hano byanze pe arambwira ati none se ufite itike ndamubwira ati tike ntago nabira kuko nari mfite igishoro cyo nakoreshaga arambaza ati se ufite ibyangombwa nambwiye se sinimfishe kuza ari irangamuntu ngo nyine kuko waba uje kwamara iminsi washaka byibura nka karese pasi ndamubwira ati ntago ibyo biroroshye nzabikora
namaze igihe mbitekereza urumva gufata icyemezo ugata umuryango we wari mukuru mbese ari nkawe mugabo ugata umwana namaze igihe mbitekereza wose abe numva bitarimo birajyamo ariko amwe no gusenga by the way navukiye mu basiramu ariko nyuma nyine nzaguhinda idini kuberanye gukuru wanjye njya mu bakatolike nyine amwe no gusenga nyine igihe kiragera fata inzira ndagenda ariko ngenda mu rugo batabizi urumva ntabwo ajya kubwira mama wawe ngo noneho ngo biranze umubyeyi ahora ahangayitse ugomba kumwereka ko nta kibazo ntabwo nigeze mubwira ngo ndagiye urumva ntabwo ajya kubwira umubyeyi ngo urumva ngo ngiye hanze aribaza se umwana wanjye bigenze gute ariko kuko narivugaga ati byanze bikunze mfite uwo mwene wabo mpasanze ningerayo komera umuntu wagiye bishobora ko bitoroshye si ndavuga ningerayo nyine nzamusaba imbabazi n'umubyeyi yazumva sabe nafashe twenda duke mfata amafaranga nari mfite igishoro ngabanyamo kabiri pore pore ntagati ufite mu kinyiza we pore sifa komera ngabanyamo kabiri nyaha muri umuntu wanjye ndamubwira rero hari umuntu wari wangwabye mituyu ndaza kumwohereza hano namubwiye ko ngiye mu bukwe hari umuntu narakobyeho mituyu ndaza kumwohereza hano ugire gute uyamumpere ariko mu by'ukuri ntabwo ariko byari bimeze ahubwo rero kubasigira ngo muri iyo minsi bashaka ukuntu baba babaye sabe mfata inzira ndagenda muri Kenya ngeze ku mupaka yari yambwiye ngo nugera ku mupaka wa Busia waciye Uganda nugera Busia ugira ute umpamagare sabe nageze Busia umuvandimwe ndamuhamagara bwa mbere telefone ntiyacamo ndavuga ati wenda namarezo urumva ni ahantu uba ugiye utamenyereye ndavuga wenda namarezo biraza gukunda ntibyacamo ariko nkaba buriya sabe iyo Imana igufiteho umugambi cyangwa se ikintu uri kukijyamo Imana igishaka ntabwo bijya byanga ubwo hakaba ari undi mumama w'umunyakenya twigeze kumenyana nyine nkikora kwa Vena bizi ko kwa Vena hazaga abantu benshi noneho uwo mumama umunsi umwe ambwira igiswahili nyine yumva nyine ndagerageza arikangara arambwira ati atuzi ko nza hano bikancanga nkagira gute ati none yari umucuruzi yazanaga ibintu by'imyunyu n'ama menshi hano nyine twisukisha arambwira ati uzi ko njya nko ku mucuruzi kugira ngo twumvikane bikaba ikibazo ati wajya umfasha utakoze yego ambwira nta kibazo ariko se njye nari nkizi nyine ni ukwihagaraho bimwe by'abanyamujyi shasabe uwo mama twibera inshuti nyine akageza n'iwacu kudusura aho ni cyagiye ukiri nyebwo ndacyari Kigali yego mfite na nimero ye noneho ubwo ni nk'Imana mbonye uyu nguyu wacu bidakunze ndavuga ati mupaka wa Busia waramuhamagaye uyu wacu uwo muvandimwe wacu nyine muhamagaye we telefone ye ntiyacamo ndavuga ati wenda nama network ariko mpamagara munyakenya wicamo arambwira nyine umeze ute sifa amakuru urakomeye yego ndakomeye aturi hehe ndamubwira ati ubu ndi ku mupaka nari ndimo ndazaho nyine hari mwene wacu narinje kureba atubwuza nizere kuzadusa urumva nyine we yabaye excited kunyumva konje ndamubwiye ati rwose nta kibazo nzajya mbasubira kuko mafite iminsi ntabwo namubwiye ngo nje mu kazi namubwiye ko mafite iminsi ati sawa sabe ubwo dusubira muri tumaze guteresha dusubira muri bisi turambuka muri Kigali turambuka turagenda nkagenda muhamagara inzira yose telefone wapi wa mama mwavuganye watumye ujyayo nkagenda muhamagara telefone wapi ubwo mu mutima wumvaga bimeze gute urumva nta shuwa nta gusubira kuko nge navugaga ikintu cyose cyatuma umuryango wanjye ubaho nzagira ndikore ndi ready kugikora rero nta gusubira inyuma byari birimo ariko ubwoba nyine bwa urumva ntago bwabura ahantu hari ubwa mbere nta muntu nyine wari ukujyanyeyo telefone ntiriho uwo nguzi nawe ni umunyamahanga ntuzi ubundi buryo azakwakira ntuzi icyo azakubwira
ubwo naragiye buri hano hose imodoka ihagaze nkamuhamagara telefone nticemo twisanga twageze Nairobi nageze Nairobi nko mu masaa 3 z'ijoro urumva muri Kenya n'uwundi mujyi urese aba afite gahunda ze abantu bava muri bisi bashiramo nange mva muri bisi oya ubugomba kwivamo kujya mu modoka abandi giye guparika mvamo mpagarara kuri office yabo ndeba haruguru ndeba hirya ndeba hakurya abantu bariruka imodoka ziriruka jama mbuti ya ahubwo noneho ndapfuye nongera ndamuhamagara inshuro nka 30 telefone ntagica mpamagara mama w'umunyakenya naye musobanurira arambwira ngo uri he ndamubwira ahantu ndi arambwira ati hagarara aho ndaje wari muri Nairobi nyine ku cyicaro cy'iyo bisi yari yantwaye ati hagarara aho ndaje sabe ndahagarara giye kubona mpamaze nk'isaha uwo mama arongera ampamagara ati ko niho mari namubwira ati ndimo hano imbere araza aramfata anjyana iwabo ariko uwo mama ubwo twaherukanaga nyine ari umama uzi gukora uzi gukubara uzi gushakisha urumva nyine azi gushaka amafaranga namuherukaga afite abana babiri ngeze iwe ubwo ndacyagerageza guhamagara nimero ya mwene wacu nticamo ngeze nsanga yarongeye arabyara nyine abana abandi bana babiri ibintu byarahindutse nyine ubona ari umuntu abaye nk'umunebwe ubona ko yasubiye inyuma muri make none ubwo mu gitondo nyine ubwo naragiye bwije urumva ndarya ndoga ndaryama mu gitondo mbyutse urumva iyo warayi wabandi urazinduka narabyutse nyine nge n'umukozi turi koza ibyombo ndamubaze se uyu muvandimwe bimeze bite nyine abanyakenya bo nta bintu byibanga ikibara kuko bimeze uyu umaze asigaye natunzwe nyina na nyina hano yaje buno ni kwa nyina asigayemo hano ni hiwabo we byaranze nyine ambwiza ukuri atiyo biriya ntebe yicayemo hariya ni harira ahava agiye muri dushe muri toilette akaza kuzamuka amasika yagiye kuryama he wumva urihebye avuga noneho karabaye uwo nari nje nkurikiye ubona ndi kuvuga ati byibura azanyishe n'ukuntu uwo munyu nanjye najya nkugeza mu Rwanda nubwo byaba ari ikiro kimwe ndamubaza se ibyo abintu yacuruzaga ati reka da asigaye nawe arya ari uko nyina yavuye hano ariko sabe still wa mutima nta gusu biri inyuma kuko igishoro rero nagikozemo nari nakimaze ariko nari nasigaje amafaranga kuko nayakuye kuri konti ya iyo ye banke nakoreshaga iba hariya muri Kenya nsanga ari 1000 by'amashiringi urumva ko iyo haya mitiki navuze ati yari nkarekanya sige nyashyire kuri konti yanjye nibyanga byanga byanze nitike ngaruka mu Rwanda ubwo sabe icyumweru kine kigiye nko gushira ku cyumweru gwe ndacyaraho ngaho muri urwo rugo nyine ndarya uwo mama akajya mbwira nta kibazo akazi uzakabona ufite ikihe kibazo mwihorere nzonye no kumuhamagara akama morale ase nkibaza nimba wadakwa ngo ajye gushakisha ngiye bizaje noneho ntana hasi ku cyumweru niyo mpamvu natangiye nkubwira ngo buriya Imana iri mu bintu byawe cyangwa inzira Imana yaguciriye nta muntu apfa kuyihagarika nta wayitambika ubwo ku cyumweru mbwire uwo mukozi rero mba barabyibura ngereke ntanu kiriziri nge nigire mu misa ubwo amafaranga nari mfite kashi nyine afatika nari mfite nsigaranye 50 y'amashiringi niyo nari mfite muri sakame yanjye ibihumbi se 50 ya hariya ubwo tuvuge 500 ya hariya magana mirongo ingahe gutyo ubwo uwo mukozi arambwiye ati nta kibazo nanjye kuko ariho nsengera turajyana sabe anjyana mu kiriziya umva mbwira Imana nticara hano tuganiye urabibona cyangwa ntago ubibona wa mana we aya mafaranga bageze igihe cyo gutura aya 50 niyo nari mfite niyo nari nsigaranye imbere n'inyuma muyo nari mfite mu ntoki ngiye kuyatura nyine kugira ngo ngerweho ngiye kugira cyo gutura Imana narayibwiye kuko ngiye kuyatura ariko nawe muri za nzira ufite ntazi umubare wazo ngiye kunshira inzira sinja kuko urabizi ukuntu mu rugo bahangayitse barya kubera ko ari njye wakoze banywa kubera ko ari njyewe none tutajya kurebana mu maso bizagenda bite shasa be byararangiye nyine ndatura maze gutura nyine misira rangira turataha ariko mfite morale kabisa numva ko hari ikintu kigomba guhinduka numva gusubira mu Rwanda imboko boko no ubwo turaza
turataha tugira mu rugo turateka hari ku cyumweru kwa mbere mbwira undi mukobwa wahabaga ndambwiye se twagiye gushakisha akazi hambaze turashaka akahe kazi ndambwiye ati ngiye akazi kose va kuba ntari bwe umuntu va kuba ntari bwigurishe ariko nimba ari ahantu tubigende tukako gufura nimba ari ko muri hoteli ko koza ibyombo urumva nta igitwari ntago cyari kinshi cyongereza ntacyo ariko ndambwiye ati akazi kose byibura kampemba nkajya nohereza kuko ngiye ntago navuga ngo nkajya mbaho nkajya nohereza umuryango wanje ngendere ndi kugakora ati shishu nta kibazo reka ndaguherekeza sabe tukubita amaguru tukinjira ha ubwo tugera ahantu ubwo hatwinjiye tuzaguhamagara aho twinjiye tuzakubwira urumva nyine ni wabavugisha gasinzi nibyo bagabamubwira nimba ari ukuri yambwiraga cyangwa ari ukumbeshya gusa nyine siga nimero kuko nyine nari ntaragira nimero ya hariya wagasiga iyi bigera ahantu twinjira none mu gasantre nyine kubucuruzi turakaze ngo katwinjira ahantu hari kinyozi ahantu nyine ahantu bogosha muri barbershop babyita kinyozi bakinyozi namuga se ko tutabajije tugiye kuhaca nyene na hantu barbershop nyine nini ifite ibintu byinshi ifite amasaro ifite aho bakorera za massage aho bakorera za facial aho bakorera ibintu byinshi cyane namuga se ko ndamubaza se ko tutabajije hano niyo ngiye bama ko kuzajya nkoropa hano haha ndi nyine imana iba yaravuze ati naho ngaho ntuzaharenga tuba twinjiyemo nyine huzu harimo abakiriya mbese ni kampani nini cyane ikomeye tubabaza ati bose nuwe baratwereka nyine ahantu yari ari mu biro bye tumusangayo ivumbi ryaturenze kubwa nyine aramwibwira aramubwira ati nawe yitwa gutya ni umunyarwanda nta giswahili azi nta cyongereza azi neza ariko arashaka akazi aramubaza se nawe aramukobwira aramubwira ati ngiye ntabwo ngashaka ariko uyu nguyu aragashaka sabe arambaza ati se aka kazi ugeze ugakoraho uti yego cyane mbihakane se ariko ndongeraho ariko sinzi ko iwacu mu Rwanda uko tubikora ariko hano mu bigenda arambwira toke ati reka we muntegereje gato koko natwageze bashaka abakozi pe arambwira ati reka we muntegereje hanze gato ndaje ariko muri aho hanze nyine nabuze za nda uri mu ijuru za ndakura mu Samariya za uba Imana data zose ndazima ndavuga ati Imana ndakwinginze nazungurutse twarushye none abandi barambazaga nyine ufite impapuro ibiki ariko we none ntabwo ageze abaza ngo mufite impapuro yarambaje kutufite passport ndamwanga ndayifite yaraje ahita ambwira ati ngwino nkwereke abahere amagoni ni mungati nyogereza no muhungu mu mutwe muhungu ndamwoza mumena ha amazi kugera ku maguru arangije umuhungu aramubwira nyine ni Imana sabe uwo muhungu arambwira ngo ngo ntago abizi neza ari umuhungu bivuga kandi yatose kugeza ku maguru ngo nyine ngo ntago abizi neza ngo nyine ngo kwa ko afite kuraje ngo tumwigishije ngo bizashoboka byazakunda sawa ati abanjyanye inyuma ati ngwino tuvugane abarambwiye ati umushahara ni 600,000 noneho uzajya mu byo ushaka wakora izo massage ukabimenya nta kibazo wajya mu byo gukora facials byo mu maso nta kibazo wajya koza gukora pediki wa manikiwa atariko kuri ibyo 600,000 haza noneho ibyo byibindi byo bikorwara n'ama percentage uvuga ngo 40% y'ikintu wakoze nimba serivisi ari mu 500 ufite 200,000 ahita anyereka ibitabo aturebana nk'uyu ahembwa 40,000 by'amashiringi kandi umushahara 600,000 nk'uyu urana ko ahembwa 20 ehehe noneho naye abara mu manyarwanda mu mutima wakuba ukavuga uti avuga ati noneho ndakize ubwo arambwiye ati ubwo nyine urumva ushaka gutangira ryari kuko nari naniwe nconje twiriwe tugenda kuva mu gitondo saa mbiri dushakisha akazi ndamubwiye ati rero najya mu rugo nkanoga nkazaza ejo arambwiye ati ejo saa mbiri uzaba uri hano ntabwo wasinziriye ego wasinzira ute nasohotse mvuga ati navuze ati Mana ndakwinginze uzandinde ikintu cyatuma abantu banyina bavuga ati reka uzandinde umukiruza mbese ndabisengera saa moya n'icyo nari mpageze mu gitondo utangira nyine woza abana ushyushya amazi furudu fesitaweri
nkajya mbona nimugoroba twicaye nyine ahantu bicara abakobwa barimo barabara amatipu bahawe nyine kuko bo bafite abakiriya njyewe nta n'ijana ariko nkavuga nti uwo nsenga ntabwo bizarangira gutya ariko nkajya mvuga ati nkabona ibyo by'amafe urumva muri massage ho ntaguzi uko babikora ariko byo uwo fesho wo pedika ni ibintu birebera aho nga uri kugenda ugateraho akajisho ndavuga nti bibya fesho kuko fesho niyo ifite amafaranga menshi nyine urabyumva turi abanyafurika ushaka guhera ahantu byibura wazamo navuga ati pedike wa fesho fesho ni ifite amafaranga menshi ikaba wampera umukire wa mbere nakoze ibyo namukoreye nyirango nahari nagaranye bagirwa okay biragenda nyine ndamenyera nanye ntangira kubona udufaranga sabe nta kintu cyambere cyanshimishije ngo nyine kubwira mama ati umva njya nyabugogo nayoherije mama twari twaraye inzu naramusabye imana mbwira ati rwose mama mbabarire kumbi waje kuza atabizi atabizi nyine ngezeho mwandikira message y'igitabo mpita nkuraho simukadi kuko numvaga namamagara agenda akanyisha ndiburire byisange no nafashe imodoka nasubiye ndavuga ati ugaratse nanga kuko aratangira udusize ntabwo ubyo nabishakaga ndavuga ati oya ngewe njenje gushaka amafaranga y'umuryango wanjye namuhamagara ubwo rero naje nyine nyuma maze kumuhamagara bwa mbere bwa rwo kumubwira ngo njya nyabugogo ndavuga nti nawe ni message y'amafaranga ntabwo ari buntuke cyane ndavuga nyine mama n'umukristo arabyuka agasenga yashapure ya saa cyenda ndavuga ujye unsabira azirongazi nkiri muzima azirongazi hari icyo nkimasha kubona umva ntacyo muzabura ntago nzabibagirwa nyine nkumubyara arabikora urumva nyine arababaye ariko yaje kunyandastandinga nyine arabyumva sabe ndakuturuza yanda umva ndarwana nanjye intambara pe nka mama nkajya mwoherereza senkani 40 urumva 40 50 Kigali abarayo sibye ku kawunga akaboneka mu muceri basunika iminsi urumva ndakora bigeraho muri umunange niwe wagize amahirwe kwiga university kubera nyine ubushobozi ariko ndashima Imana ko byibura muri utwo duke mbasha kwishyura make ariko akiga nuko sabe rero ubwo muri 2019 urumva iyo ugiye aza ahantu uri umukobwa abantu bakubwira uri mwiza ukirinda gukunda n'ibiki n'ibiki ariko utaragira umurongo utaragira uwo ugomba guhitamo ubwo muri Kenya wagezeyo ryari muri 2017 mu kwezi kwa gatanu Usunika ubuzima. Muri 2018 mu kwezi kwa gatatu. Nako kazi wari ugikora? N'ubu niho ngikora. Aho handi wabonye akazi bwa mbere n'ukiri? Umva imyaka, iyo myaka yose maze muri Kenya nta handi nzi. N'uwo mugabo Imana ijye imuha umugisha kunyakira ndi umunyamahanga. Ntangore, nta rurimi, bakanyigisha ururimi, bakanyigisha kubaho. Imana ijye imuha umugisha pe. Nuko muri 2018 mu kwezi kwa gatatu rero nibwo naje kumenyana n'umusore ufite icyerekezo umusore muganira kabisa ukavuga uti uyu nanjye nakifuza ko aba mu buzima bwanjye kuko abanyakenya sabe abanyakenya barakora umva umunyakenya niyo wamubwira ngo hano hasi harimo amafaranga kandi urahacukuza urutoki ashobora gucukura akayageraho barakora pe barumva barakora amanywa nijoro noneho n'umuntu uwo musore n'umuntu twaganiraga nyine twabanje kuba inshuti pe tugendana dusangira urumva umuntu mwahuriye muri resitora twahuriraga muri resitora twanywaga icyayi twaryaga urumva umuntu mwahuriye muri resitora kenshi mugeraho mukamenyerana noneho ubwo nyine akajya ambwira ntabwo ushobora gukora kari akazi konyine ujye ushaka niba wanacuza amayinite hano nyine ari umuntu ubona ko ashaka ko utera imbere kuko yageze aho nyine anyiyumvamo pe twibera inshuti ariko nta by'urukundo ngiye nkivuga hari umuryango nasize ngomba kubanza kwitaho mfite mwene mama uri mu ishuri mfite umwana yego papa we byose arabikora ariko byibura arye neza yambare neza nyine haba itandukaniro igihe nari impari n'igihe noneho nahavuye we mungu turamenyana tumaranye nk'amezi abiri turi inshuti noneho ansaba aza kumenya ko ndi umunyarwanda ubwo nyine kumenyana bwo hari umuntu wanciyeho aranze kuko abanyarwanda twaragafashe igihugu ni icyacu hari umunyarwanda wanciyeho aransuhuza ahita ambaza nyine ngo uburimu muvuze ni uruhe
ati ko numva mu ndimi zacu ndamubwira ngewe ngiye ndi proud pe tumunyarwanda mvuga ikinyarwanda ati nyagaze tumaranye atangira kunkira nyine mu bya numva guru uyu ndamubwaye yanye ndi umunyarwanda haje habaye abakina bake ubu abanyakina bafite ubwo kugeze muri 47 bakikuyu abakamba abajyaruwa baruya bamasai hari ubwoko bwinshi yumva guri mu masai yashiraga nyine mu baruya kuko baruya nibo bapfa kubyibahamo gake cyangwa abo bajyaruwa nyine yashiraga muri ubwo bwoko none bo bakunda kubibikara nyine nkatwe tambwira shangiye ndi umunyarwanda tambwira ngo kwa Kagame nti bikaze aho ngaho nyine ati noneho mise ngukunda nuko yanabimbwiye turi muri restaurant namwe nose bundi ntago wankundaga nyenzi ngo byose biracyari muri ya muzi ntago wankundaga ati nyine urumva nagufataga nk'umushuti usanzwe atako noneho mise ngukunda ngasawa sabe noneho ukagira gira n'igiye noneho nabanjije akazi nkasanga yantegereje akama lift nuko muhungu ego urumva nyine iyo umuntu muhorana akuba hafi akubwira neza ugira nyine nawe ukisanga wa mufu cyane ko ntawe nari nsize ntawe nari mfite hariye muhungu tobe nshuti noneho biba nyine official ko turi mu rukundo biki n'ibiki abashuti bakabona ama status nyine ya post inde n'ibiki n'ibiki sabe nyine ngo amatwi ntari mu rupfu ntiwumva ariko burya byose nyine nge mvuga ngo buri kintu cyose kibaho kugira ngo gusigira sabe umushuti we wa mbere umushuti ni mwana umushuti we burya hari inshuti hari n'inshuti inshuti ni umushuti we uri close ku buryo ni wa mushuti ashaka kubwira tumva ko nisha umuntu wazukamana kamfasha tukajya kumushyingura umwumva uyu bushuti ukaho uba bumeze bushuti arazambwira ati rero sifa nabonye uri umwana mwiza kuko urumva njye mama ikintu yambwiraga ambwiraga ati hariya ntago ari iwanyu nta mwene wanyu hafite ni ukuvuga ngo buri muntu wese agomba kuba inshuti yawe byanga byakunda ugomba kumenya kubana n'abantu sabe abanyakenya ntabyo aramwaramutse ntabyamwiri umunyakenya gucaho ariko ngo ngenda banashuhuye nageza nanjye ndarambirwa suhuza ariko kwa kundi uvuga uti byibura ninagwa hasi hari umuntu uzakuntoragura narageze nyine muri ako kazi nubaka umushuti nubaka ubushuti kabisa nkavugana n'abashoferi kuko haba paritse n'amataxi abashoferi baba bashuti banjye nyine abakora muri resitora nyine ni centre y'ubucuruzi umva menyana n'umuntu wese sabe mushuti aranyicaza anjyana ahantu aranyicaza arambwira ati mwana wama urimo uratigiye umva urimo uratigiye uyu nguyu ameze gutya uwo ari kumwe nawe kwa mbere se wari kumwe nawe kwa kabiri kandi ukuntu nkabona ndabona uri seriye urashaka kubaka wenda cyangwa urashaka umuntu urumva mwagerana ku ntego yego ariko rero nimba wowe uri aho ufite gahunda ufite ikintu focusinzeho kuri uyu wapi urumva nyine umuntu uri mu rukundo ehe cyo wamubwira abavuga ati ariko se ababanzi b'umuryango bimeze bite babanje kuguca intege ariko ibyo bambwiraga naje gusanga ari ukuri ariko nyine urumva njye buriya ntabwo umuntu ashaka kuza ngo ambwire ngo sabe ni mubi njye ntarabyibonera ngo mpite mvuga ngo kuko ngo ni mubi njye mbagira ngo nanjye ubwanjye nibonere ubwo bubi bwemenye uko mwirinda kuko uko bavugaga we niko none wanyerekaga urukundo mbona ari proud tugendana mu nzira antwaje ishakoshi ehe vuga si umuntu yafite abakobwa babonana ryari se ahubwo nuko turakundana sabe tumaranye nk'amezi ane ariko ubwo tumaranye amezi atatu ese njyana iwabo bishyushye ahita ajya kukwerekana ehe iwabo hari hehe hari muri iwabo nyine mu ntara ntabwo twagiye iwabo mu ntara ariko iwabo mu ntara naho bita kisi ariko ababyeyi be baba Nairobi nyine ni abantu bazi kwishakishiriza nabo akujyana kwa mama na papa anjyana kwa mama na papa we ego ko mana babazi nka umva bishyushye babazi hene bishyushye none kubitira ikintu kitwa ngo ndi umunyarwanda cyakora abanyarwanda mana idarapo twararizamuye pe bakuma none ngo ndi umunyarwanda ubwo nyine umteruye umshaka kumpeka baratwakira nyine ndabibwira banyakira mu muryango baradusengera mungara
mama yaramubwira ijambo ati ni noneho nizere burya nyine ibintu byose biba byaguciyemo ariko nta bwenge ati noneho nizere ko uzanyereka nuko yamubwiye nizere ko mpicaye nyine abanyakenya bari honete sana naga niba gukunza aragukunza niba atagukunza arabikubwira mama yaramubwiye ati nizere ko ari uyu nuzo umva ndarambi ati umukecuru w'imvi z'umweru ko urumbwira ngo noneho ntabwo mbishaka ngamubwiye ati mama none umva kizaha kadomo imana nyine nuko yarabishatse muri uko kwezi kwa kane rero ati turajya mu Rwanda ambwiye rero kujya iwacu ni ibintu bisaba kwipanga kuko urumva ntabwo wapfa uko mutone ngo tujye mu Rwanda ati satu tuzabipanga ni nk'imana sabe muri uko kwezi kwa gatanu marangiza ikibazo ndwara mu nda pe muhungu wawe urumva noneho ngize umwanya kwirwana nawe kenshi kuko twabaga turi kumwe niwe njyanaga kwa muganga niwe wampaga imiti urumva mba njye nabaga nibana niwe nzaniraga imiti niwe ibintu byinshi niwe wabinkoreraga sabe buriya hari ukuntu ariko wanywa no kuri ji ntaza kugushyuhana murakoze hari ukuntu ibintu byose imana igenda ibishyiramo nk'ibintu by'imihengeri kugira ngo ikwereke kuri guhubuka uko nge numvaga nashyushye rwose mu Rwanda tugiye kumanuka nawe uje kumwereka yambwiye ati mva indege nanga twirwa tureba yamanutse yazamutse yamanutse yazamutse ibyo duhoramo kandi ugenda uragenda bisi ariko kagarukana n'umukwe mu ndege ariko se ko afite amafaranga yarabyemeye kubyishyura sabe muri ayo mezi nararwaye maze kurwara umuhungu twaba turi kumwe ariko telefone ye yasona ubwo ngiye ndi kuburinda ryamye nyine ndarembye pe akaba arirukanze akaba ari ubwo umuntu noneho kumbe yari afite umukobwa w'iwabo bateretana bakavugana ururimi rwabo yaramwanditseho sheri n'ibiki namubaza ngo ni mama ariko nkavuga ati wenda ni mama wenyine yamwise gutyo bavugana ngo ururimi mutumba rwabo nyine rwa kavukire yawe noneho nkibaza uyu mama w'umuntu uhamagara umuntu buri gihe saa yine z'ijoro saa tanu ariko nyine nkaterera iyo ubwo nyine mu cyo gihe ndwaye nibwo natangiye kubona umuhungu yasiga nka telefone agiye nko kuzana wenda nk'ikintu kuri botiki agitagaruka nkase kubangutse ati nari nibagiwe telefone yanjye kayifata akagenda simbyiteho sabe telefone yashobora kurira ari nko muri toilette akaza atanambaye mbese avuga ati twatuvide tujye tubona kuri WhatsApp umuntu akaza yiruka yambaye gufata telefone sha ntangira kugira ubwo ntangira kumukeka ariko nta bimenyetso ndituriza ndarwara ndakira nyine turakumenya ko ntangira kubona wapi namuhamagara telefone noneho nka nijoro nyine twakundaga kuvugana nka nijoro urumva twavuye twese gushakisha buri wese ari mu rugo rwe namuhamagara sabe telefone iri bize nk'amasaha nk'atatu nye nkaruha nkiryamira apu nye nyine nkumva ko nose nagezeyo yaranyakiriye nabo iwabo barambonye sinibuke ka kajambo mama yigeze kumubwira nge numvaga ko byarangiye telefone namuhamagara cyangwa ubwo yarangiza amaze ibyo kuvugana n'abo bantu be yavuganaga akaba arampamagaye ati telefone yo ku kazi biki nituriza noneho umunsi umwe ntashye muri karitsiye nyine umuriro wabuze sabe ndamubona ari kumwe n'umukobwa ariko mu kizima ariko uburyo umuntu wawe niyo haba ameze gutura mumenye ari kumwe n'umukobwa nyine ubona ko amuherekeje kuko n'uwo muhungu twari dutuye muri karitsiye ubona ko wamuherekeje sabe duhuye noneho ubwo ngubwo ndamuhamagara ndamubwira bite senisa uri he ahita ambwira ngo ari mu mujyi ngo nari ndi mu mujyi ngo hari ikintu nagiye kohereza ibiki n'ibiki ndavuga umuntu anciyeho none ari mu mujyi ako nkabikantu ndituriza ubwo turi gusangira ndamubwira ati ko nabonye umuntu umeze nkawe sabe ararahira arahira izina ry'Imana noneho yari ukuntu wamubwiraga ikintu yabona wenda nk'ukuraga ashaka kurakara kukurenze ndavuga urabizi ko ntakunda intambara tubyihorera
turabana turakomeza turabana ubwo siko imyaka yamezi yicumacuma turabana bigeze nko mu kwezi kwa 11 muri bintu umvaga nawe ari fiance nyine byararanye ariko nyine sabe utuko tunutangira kujya tuntera ubwoba nkagera nkiwe nkasanga nkakenda kumukobwa namubaza ngo nibuka ngo ngo wa murumuna wa mama ngo wa wundi agatambira nk'umuntu ntanazi ataka nakenda ku mwana yaje baje kunsura bagasiga hano umwenda no umwana w'inkumi ni umwenda w'umuntu w'inkumi nkanje akavuga ngo umwana wa runaka hatuze urumva nyine nta kimenyetso ufite icyo ari ufite agutewe twatse hatuze utwo tuntu dutangira kubona ntangira kubona ko nandabye ndyo kuza mu Rwanda nkavuga semana yanjye turajya gutega indege umuntu ntangiye kumukeka nyine ntangira gucika intege ariko sinabimwereka umunsi umwe nanone nari mvuye mu misa harantu nyine bakora ibiryo nyine fast food ndavuga kugira ngo nsubire mu rugo mbone kujya kuko twebwe iyo tuvuye mu misa tujya mu kazi avuga kugira ngo nsubire mu rugo njye nongere ngaruke n'iri zuba reka njye hari ahantu njyaga firiti njye mu kazi sabe narahinjiye ni imana nyine bivuga ati ngwinure umuntu wawe nta muntu bimbwiye narahinjiye tanga rwose hicaye umukobwa umukobwa ari wenyine umukobwa ndamusuhuza ndatambuka njira ndo rwe nanjye naka ibyanjye ndarya nkikoze ifurushe ati mu firiti kubona mbona umuhungu arinjiye ariko atambonye noneho nyewe wenda mba excited wenda mbonye ngeramo hano aje kundeba sabe yaraje abahobeye umukobwa barasomanye abaricaye ubwo mpita mbatera umugongo nyine nise ndumva ari nkuru urumvuyeho ndavuga nti ibi bintu hari ukuntu bitari umusore yarakubonye ntago yambonye ariko nitari kugenda neza ariko ndavuga ati ndaza kumubaza gahunda ye y'uyu munsi numve ko aza kumbwira ko yigeze no kujya aho hantu ubwo birangiye njyewe nca mu gikari nsaba ndabasaba bancisha mu gikari ndasohoka ndigenda babeshya ati hari umuntu hanze mbonye mfite ideni sinshaka akanyishyuza nta mafaranga nifitiye mwamba barankacamo hano nkigendera ati nta kibazo kuko ndi umukiriya wawe nyine sabe nyine numva nababaye nabihiwe ndavuga se ntago ari mushiki we ariko nubiha kamora se bira ni mushiki wera ariko wakubite ukuntu basuhuzanyije oya ntago ari mushiki we se ntide ndatuza nimugoroba duhonanye aje kuntura ndamubaza se gahunda yawe y'umunsi byemeze bite sabe ankubita ikiwani arambwira ati ubuze inzara mfite ntako ukuntu ukuntu bavovoraga inkoko ye n'uwo mukobwa ati ni ati ewana ati habe n'amazi yo kunywa ku buryo ati ndashonje ati mba uteka ubugari bunini twebwe nyine twimenyera ubugari bw'akawunga ati uteka ubugari bunini ndaza kuza kurya iwawe ndamubwira ati uzi ko hano agiye kurya ifiriti nkabona umuntu usa nkawe ati hehe ati njye narindi Kiyambu nyine n'akandi gace ati niriwe Kiyambu nyine ni umuntu wahoraga ibisubizo biri redi ati none ahanga ati nushaka umbwire mpamagare ahita ambwira umufiti we umubaze ndavuga ati ubu nyine bamaze kubipanga niyo namubaza ndamubwira ati ngenda kwizera ntaribi niba wiriwe Kiyambu ako nako nkabikahantu ndibaza nti nimba uriya muntu badafite agakonekisi ntiyari kumbwira ati wenda nari ndi kumwe n'umwana mubyara wanjye wenda muri hoteli muri resitora ahantu nk'aha nako nkabikahantu ndavuga ati noneho bya bintu byo kugenda yama makisi yo kuza i Kigali ngenda ngabanya ngera nko muri 40 ati se tuzajya mu Rwanda nyine nkabwi nkajya mubeshya mama yagiye ikibeho mama akunda gusenga naramuhamagaye yambwira ko yambaza senga ikibeho ni kuva ikibeho ni wanyu nkajya mubwira ati nko kuva hano ujya nko mu kapaka wa Tanzania ujya nyine nkomeze ngende mumenya ubwo tuba turaje kwinjiye 2019 2019 none ndamubwira ngiye buriya nyine nakurenaga se bikomeye byanya byubona ko hari aho bigana cyangwa ko ari kwakunda abantu bakunda nabo oya byari bifite intego kuko sabe ntekereza ko umuntu w'umuhungu atakujyana iwabo nta ntego bifite siko se biba bimeze buriya ra kandi ntekereza ko umuntu ukubwira mfite amafaranga kuri banki akanayakwereka ndashaka ko tuzabimba numva haba arimo intego sibyo se buriya ra haba arimo intego byanze bikunze niko nanjye mbitekereza kuko ni umuntu niba nshaka kugura iki kuko ni umuntu yigiraga wikora ibintu by'ubucuruzi agura amamoto akayahereza abantu bakagenda bamwishyura gakega nyine nibyo bintu yiberamo rero numvaga ko
akambwira ati ko nshaka kugura wenda ino moto buno bwoko buzagira amafaranga nyine urumva niba umuntu azaka gufungura ibintu nk'ibyo ngibyo akakwereka konte imibare y'ibanga yose nyizi sabe ntaga nibyo gukina cyane ko tutari turi nabana none ndambwira rero ngiye bura nyine iyo umwaka uri kurangira guhera RVNF nyine ngiyewe kuri ngiye nyine sifa go sinza abandi nyine ngiyewe mfata igihe nyine ntegera imana yange kwishimira burya kurangiza umwaka nago bari ibintu byoroshye ambwira rero guhera RVNF kugeza RV30 uyu mwaka urangiye tuzajya tubyuka dusenge byubura nk'isahimo kubera nyine ahantu yabaga ntago hari kure waza aha nazi wawe ntacyo tuzajya tugomba kubyuka isaha imwe tugasenga tugashima imana ati sawa sabe RV28 twarabikoze birananezeza rwose anambwiza ukuri ambwira ati rwose nagendaga nkukinisha ariko ihangane noneho RV9 RV30 turabikora RV30 ndambwira rero iyi noneho ndashaka ko abamasaha abiri duhere saa yine saa tanu dushima imana atego ko yatibye byoroshye ati sawa shane arambwira ati noneho uteke kare tujye mu misa mitaramo cya misa kuko hari iwacu ni isaha imwe no sinzi nimba bimeze gute ni isaha imwe nyine saa 12 saa 12 birangiye ndambwira ni sawa tuva mu misa dukundanye tumeze neza ambwira ati tujya mu rugo turarya abaje bashuti baba baramujyanye ndambwira ati wibuke ko tugomba gusenga atego ati byihorere sabe yaragiye saa yine zibazira saa tatu na mirongo ndambwira ati ndaje ndi mu nzira saa yine zibazira ageze ngiye ntangira isengesho isaha ya mbere ndayirangiza ndavuga ati reka nongere muhamagare numva ari mu rusaku ati ntago nkumva ndavuga ati hari hahi ndavuga ati mpita nkupa telefone ndavuga ati reka nyine ndasenga ndarangiza nshima imana ku mwaka urangiye n'ibishimo iki ndarangiza ndaryama ye kumva nka saa kumi mbona nimero ntazi irampamagaye ati si biti ni byiza ati fungura urupangu ye nsangana abantu bamutwaye mu maboko yabaye ibyatsi yaruhaze ndamufungurira nyine baraza barambika mu ntebe araryama nyine nge nkoremereza ibyanjye nka saa tatu arabyuka telefone yari yazimye ubwo arayicaginga nka saa tanu abarayifunguye nyine za mesaje z'abantu bakubuze zitangira kwinjira arangije hari nimero yahamagaye ariko nyine ari ku telefone umuntu aba yivugira ukabyumva ahamagaye nimero y'umukobwa noneho numva baravuganye arangije aramubaza umukobwa aramubaza ngo uri he umuhungu aramubwira ngo ndi iwanjye ubwo yicaye iwanjye ngo uri kumwe nanjye ngo ndi njyenyine sabe ibyo byo kwihangana byarananiye maze gukupa ntabwo nyine namweretse ngo nyine ngo mite ntombo yamaze naramuretse arangiza n'umuntu ndamubwira ati ariko se yuvuga kuri wenyine nge ndi hano nk'igipupe ati urumva ndi ipoto abantu bise ikipindi noneho kiyarurangiza ndabyihorera twinjira mwaka mushya sasa itariki ya mbere ariko pe namaze gucika intege kuko utwo tudefo byatangiye kugenda byanga noneho mfata amasengesho y'iminsi ibiri ngira imana rero mana sinzi uko uzabikora n'uko uzabigenza ariko nimba ubona umuntu ari wo kuntesha igihe rwose mukure mu buzima bwanjye njyenyine ntabwo nabi kuko nta kimenyetso ndabona gifatika cyatuma turekana kuko icyo ngejeje kubona antera utwatsi mana rwose nshira inzira ndakwinginze sabe ku itariki enye z'ukwa mbere ngiye kubona mbona nimero irampamagaye ndayitaba umwana w'umukobwa ati bite ni byiza ati ngewe nitwa kanaka nti ndamubwira ntizeye ko wenda nanjye unzi no muri iyo minsi ntabwo nari mfite nimba ari kamarana nari ntabwo nari meze neza ntabwo nari ndi mu rugo ati runaka uramuzi ndamuzi ndamubaza se wowe urinda uri kumumbaza ati hoya ntago nta kibi mbishakira ntago ndi mubi nyine abanyakenya bavugisha ukuri ngira nabi ndakubwira nabi ariko nureka tukakumvikana turumvikana ndamubwira nti ni boyfriend wanjye ati mumarangiye kingana iki namwe se kuri kumbaza ibibazo byinshi ati wowe nsubiza nyine numva cyangiye kuzamuka namwe ati kuva 2018 imyaka ibiri igiye gushira ati none urihe ko nshaka ko tuvubona tukavuga namwe rero ntabwo nari meze neza nari ndi mu rugo ati urarembye cyane ku buryo tutavuga namwe ati oya
twavugana kuko nanye nse ndaje nshaka kugira amatsiko uyu nindi sabe umwana w'umukobwa abaraje wa mwana w'umukobwa nabonanye muri ya hotel abaraje umwana mwiza pe aricara arambwira nyereka amafoto bari mu Mombasa kandi icyo giye bajya mu Mombasa nyere yambwiye ko agiye mu kazi mu yindi ntara aranyereka ama message meza y'urukundo aranyereka nta kindi namubwiye rero kuko ndabona ibyawe birakomeye nubwo ngiye tumara igihe kinini ariko ndabona ibyawe ari byo byiza kurenza urukundo rwandi rwo rushyushye rero ngiye ndumva nyine tukabireka ukagenda mugakomezanya nyakenye yarambwiye ati wapi ntago ushaka kurangira gutya tugomba kumuhamagara kaza hano tukamubwiza kanagasuzugura nuko dukinisha ndambwiye ati koko wamba nyine sabe buri yo mu gihugu cy'abandi urinda ikintu cyose cyagushyira mu bibazo ndambwiye wamba bariye koko ati humura nta kintu kiri bube katumuhamagare muhamagare ndamuhamagara ati eh sheri bite wambuga yari umujinya wazamutse ubwo nari ndi kumwe n'undi mama w'umunyarwanda wari waje kunsura nyine yari yanzaniye isombe sabe aravuga ati cyakora noneho narumiwe ati umuntu ari babiri arabakina noneho n'umukobwa dutu nawe dutuye muri karitsimwe arabakina neza akabahindura agapira uwo mukobwa yari yarakaye sabe yarakaye nyine umunyakenya yari yarakaye imitsi yareza nyine nge byarimo birandye ndimo ndashengeramo imbere nyamungu namubwiye se kuna munsi twatetse nyine isombe yarayikundaga nawe yari amaze kuyikunda pe namubwiye se ko twatetse yamboga z'iwacu waza ate hehe ati mva umuntu umwe ndabampagezeho ubwo umukobwa arihisha nyamunga barinjiye araza ati kuki mu mpamaga itari yashye ndamubwiye nyine nagira ngo nkubwire uburi ready ubwo baricaye nyine urumva umuntu w'ahantu umenyereye n'umuntu ahantu utamenyereye biba bitandukanye urumva we yabaza hanakura ashyira inkweto zakuyemo ashyira azahana ashyiriye amanika niba ari jacket yambaye ababizi kandi ibyo bise umukobwa arabibonaga kandi yaramubwiye ngo amaze imyaka hafi ibiri ukunda rwara munaniye sabe munga mbwira uburyo nese mubaza akinyiza mbwira ko se ubundi turakunda ate hehe ati nukwanze kunjyana iwanyu ubyaye kuba byaranavuye mu nzira mukobwa yumva noneho nyine ngiye ngo byibura mwibarize byinshi umukobwa baraje nk'iyagatera aba mufashe mu ijosi ndambwira ati mva mu nzi wanjye nta ntambara uwo mukobwa nyine turamuturisha aricara nyamungu ari uzi ukuntu yamubajije ngo uramara iki hano umukobwa aramubwira ati wowe uramara iki hano sabe umuhungu ati ababwiye uwo mukobwa ati sheri uramara iki hano umukobwa ati yahise amwita sheri imbere yawe umukobwa ati ahubwo se wowe uramara iki hano aramubwiye ati narinzani kuko naramubwiye nuzunzani kuko nashaka ikintu kimwihutisha nari utunini tw'umutwe ndumva ntameze neza ati narinzanye umuturanyi wanjye utunini tw'umutwe yaratunsabye yarambwiye ngo ntumugurire ati umuturanyi wese ni uwe muri abo ati nuyu ahita amwereka ko ari njye muturanye we umuhungu aravuga koko ati umukobwa aramubwiye ati wimbeshya uyu ni sheri wawe mugende urumva nyine namubwije ukuri umujyanye niwe ati reka da ati yari sheri wanjye ariko byararangiye nta kintu tugipfana ahubwo nuko adashaka kundekura ntago nkimukunda sabe umuhungu aranyandagaza umva agenda karanyica amarira ameneka noneho umujyi utangira kuzamuka sabe ndavuga ati aha hantu buriya ntukajya ukora ikintu utatekereje ushobora gukora ikintu kibi number one ndi mu gihugu cy'abandi nasize umuryango wanjye ni umva first period z'umuryango wanjye umuryango nasize ndavuga atanga mpita mbwira mama ntima amazi nyine amazi burya afite ukuntu agabanya uburakari atuma umuntu atuza umuhungu ari kuvuga ayo magambo nta gukunda ntabwo akuzi mwaranganye ni kumwikuraho ari mu nzi wawe urumva icyo kintu yicaye mu ntebe zawe aravuga koko aravuga avuga ukuntu atakundana n'umukobwa ufite umwana noneho icyo cyo cyahise kinjyana hasi ndamubwira uza mu buzima bwanjye sinakubwiye ko mfite umwana ugomba kubitekerezaho ukabyemera ukabyakira ati ntabwo naba ntari umusore ntari nabyara ngo nkundane n'umukobwa ufite umwana sabe aravuga avuga amagambo mabi akomeretsa
ikintu cyakora namuye ambwira tuzi nibindi tsokera mu nzu ati hoya ati niwe washatse kino ntamba ari bareka tuyirangize ndambwira tumva ibyo umbwiye birahagije we nsokera mu nzu ugende ababwiye umukobwa ngo sheri ngo tugende ngo narabikubwiye ngo ndagukunda ngo ya myaka 2 nakubwiraga ngo n'ubu ngo twakundanaga ngo n'ubu ngo wanteshaga umutwe urumva uhinduka itesha mutwe ngo ya ama telefone ngo ujibona yose ngo ngwampamaga urumva nyine ngiye najyaga muhamaga ntazi kwenda bari kumwe n'uwo mukobwa ati utse ujibona ukuntu ampamaga nganga no kumwitaba ati n'ubu ubu ntesha umutwe shasabe arantse bya umama w'umunyarwanda ararira biramurenga nyine umama kuzemo biramurenga biramucanga nyine namuga nti mbabarira unsoke nicyo kintu cyonyine ndi kugusaba kuko naravugaga urumva ndi kureba ahantu tubika ibyuma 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 byo gukata nyine none umuma yabona mpareba cyane akagenda akahagara ati none arabamara ariko ngiye muri nge ndabizi neza mfite icyo nchaka mfite abona asize inyuma nta bintu byo gukora amakosa namubwiye ati mbabara unsohokere mu nzu ababwiye umukobwa ati sheri tugende waguze ukuntu yaramubwiye amubwiye ati nimba umuntu mumaranye imyaka 2 ari uku umwihindutse njye w'amezi 4 uzankorera ibingana gute amubwiye ati mba birangire aha nanjye aramuhendahenda mbwira umukobwa rero kugira ngo ave hano mumbabarire niba wenda niba mwana agera ku muhanda ugacuza na sinzi ko mubigenze ariko mbabarira kuko ashaka ko mujyana we sohoka sabe nagiye mu nzu ugwa mama nyine yaje kugira igihe naratangiye mu nzu nkajya nira nkavuga se ni njyewe cyangwa ntaganyiye ngenda karanyica ndarira ndababara yarakwereka uwo mama akajya mpamagara buri kanya si waryamye hoya uri gukora ikintu kuri filime umva ntukore ikintu cy'ubugoryi yumva uri gukora iki nyine yavuga ati si umwana wa wandi yakwiyambura nk'ubuzima hari ikintu nk'uyumura gukora nk'ibintu sabe wenda nuko ndi kubivuga ibintu biba bya noneho biri kukubaho umuma nyine agashya nk'indi saha umva umeze neza uwo mama we yaza ko adafite nk'umugabo ngira ngo ari nko kuza kurara iwanjye kuko aravuga ati si ubukoko burajya kuko saa 12 arimo arankomangira aje kuraho ndamubwira ati umva ntabwo nshobora gukora ikintu cy'ubugoryi narasize umuryango wanjye ntabwo nshobora gukora ikintu cy'ubugoryi mfite umwana mfite bene mama bande bantegereje turize sabe umuhungu aragenda nyine tukajya tunahura ntitunasuhuzanye byararangiye naraniyakiriye nsubira no mu kazi n'ubuzima burakomeza noneho haciye nk'ukwezi n'igice ahafi amezi 2 gutyo mama we warampamagara ati umukobwa wanjye ko nakubuze nambwira nyenye ndahari ariko ndavuga nti natabimbaza icyo ndi bumubwire ati rero uyu munsi nagushakaga namubwira nka ryari ati nyine nurangiza aka kazi kawe wowe uze ngiro sawa ndamubwira ndahaca nimugoroba ndangije mfata akamoto nyine njyayo mpageze nsanga abakuru be bashiki bose baricaye ariko we ntawe urimo ubwo nyine baranyakira turaganira mama arambaza ngo amakuru se y'umugabo ambwira urumva navugaga ati nimutabimbwira nimutagira ikintu muzana kuri iyo nkuru kuko buriya sabe umwana n'umubyeyi ntabwo ushobora kujya kubateranya ndavuga ati nibatabimbaza ndahaguruka nimba bampa ibiryo ndarya ninywere nigendere ati se muherukana ryari ndambwira nti uwo munsi namubonye urumva nyine dukorera ahantu hamwe ati muravugana neza ndambwira nta kibazo kuko nagira ngo byibura nawe afunguke agire icyo akubwira ubwo urumva ngiye nicaye umuryango uri hano abantu umuntu winjira ntabwo mubona ketse yageze hano imbere nkicaye ngiye kubona mbona nyamuhungu arinjiye ndavuga ati nimpaguruka se ndababwira ko ngiye ndavuga ati reka nkomere gisirikare ntuze ura pretending nyamuhungu akinjira aza nyine ahita tuzenguruka amataza hano imbere yanjye nyine abarapfukamye mama aramubwira ati se ati ibyo ni ibiki ati haguruka ati kumupfukamira ameze bite umuhungu nyine abavuze uko byagenze ababwira ati niyo mpamvu nakwinyinze mama umumpamagarire aze bari babipanze yari yabwiye nyina sinzi ko bari babipanze ariko nyina we yari yamubwiye ngo ampamagare nyine nze nyina ntabwo ngo arazi gahunda ariko se nkamenya ibyo aba bana b'ababyeyi babo sabe umuhungu arapfuka ararira
rigaragura asaba imbabazi muri bakuru be umwe muri kuno gutwi undi muri kuno abandi imbere abandi nyuma rwose ihangane mubabarire bibaho biki n'ibiki n'ibiki yarakosheje ariko yavuze ko yahubutse aragukunda wamubereye imfura n'ibiki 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 imbabazi urazitanga twamaze nk'amasaha nk'atanu sabe wagukoze mu jisho n'irindi yarikora ngende yamabwiye ikintu kimwe yamubwiye ati ngende mubabariye kabisa rwose byaranarangiye ariko nta bintu by'urukundo tuzaba inshuti ni umuntu umira mu birori nzaza niba ari byago nzaza ni mugira icyo ubufasha mu nkenera ngende ready ariko ibyo gukundana n'uno musore byo wapi mama waringinga mama waringinga ndamubwiye ati ma urabizi ko nageza nkakubwira utuntu tw'uduco twe nabonaga ukambwira uti hangane nzamuvugisha none sema nimba yaranyihakanye noneho turi mu nzi wanjye ubu noneho iyo tuza kuba turiwe sabe uzi ko hari umuntu najyaga mbwira izo nkuru akambwira ati reka reka abanyakenya ati reka ati yo ni Nigeria muvi wabonye ati njyewe ati yaba ari njyewe ati ndabari kuba mfunzwe abana banjye bari kwa nyirakuru akari nk'uko umuntu ambwira ati ariko rwose yeye cyakora uri umunyarwanda koko ati njyewe mugabazi wanjye avuge ngo ntaganze agata nyina bivuga uburyo ibintu yamukorera namubwiye ati mpita mbwira mama ati ubundi ngiye gahunda yanjye yari inaha yari ugushaka ubuzima ntabwo hari harimo ibintu nk'ibi gusa nyine nk'abantu biba bigomba kubamo ariko nimba byanze nta mpamvu yo guhatiriza kuko mbere yuko ninjira mu rukundo rw'uyu muntu nari narabibwiwe kandi nawe hari igihe wigeze kumubwira turi hano wizere ko ari njye wanyuma bivuze ngo si njye wa mbere n'uwa nyuma wari ubonye rero nk'uko wari wabonye abandi nuko wambonye niko uzabona n'uwo nyine igihe kizagera nyagasana akavuga ati noneho umuhungu wanjye tuza n'uyu nguyu ndamubwira ariko ubushuti bwo bugomba kuko sabe uwo muhungu umwana w'umuhungu yaramfashije pe n'umwana n'umuhungu najyaga ambwira ati mama arampamage kandi nakubiswe akambwira ati fata bene bibiri bimwoherereze n'umuhungu yaramfa ntacyo namushinja niba ibyo bindi byaranze ariko yaramfashaga none se sifa mwagize ubwo mujya muri police gute rero kujya muri police urumva twabaye giye kukurega muri police gute kugeza ubwo bikomera bibyezaho ngaho rero muri police urumva twa namaze kumwemera ko tuzaba inshuti bisanzwe zo gufashanya akajya mbwira nkajya kubona nkabona nyoreje nka 500 akambwira ati uze guteka ndaza gucomba ifati kuko nyine yacaga iwanjye agiwe sabe nkavuga ati kubera kuko urukundo rwanze ntabwo bivuze ngo agiye kuba umwanzi sha nkateka pe ne akamwe ati ndahageze ku muryango nkasohoka nkafunga igipangu nkamuhereza nkambwira ati ejo uzazamukana ako kabox kanjye akamwe ati iwacu twabuze amazi kandi amazi yo kugafite nkambwira ati ngwino ufate ikidomoro uzakinze nyine mbona bibaye pe kuko naravugaga ati niba urukundo rwaranze ariko ntabwo turi abanzi frema kuko ni benshi baba baranabanye ari umugore n'umugabo bakajya muri divorce ariko bagakomeza bakagirana umubano so numvaga nta kibi yankoreye nta ndaye mfite nta burwayi mfite n'iki cyatuma se mwanga nyine noneho muri ubwo bushuti washaka kugira ngo profite dusubirane maze kubivumbura rero mbyanze noneho yajya mpamagara simwitabe yanyoreza ya amafaranga nkahita nyamusubiza nkamubwira ati reka noneho buri wese nk'uko wabagaho mbere utaramenya wisubire muri bwa buzima ubwo rero nibwo nisanze byaje kugera noneho yajya ncaho rimwe ntansi wunze ubundi akansuza nyine nkumva nta kibazo ariko kuko namubwiye nyine inzira yanjye namubwiye ati ngewe tubyihorere umunsi umwe rero ndi gutambuye mu kazi ari ku cyumweru mpura n'umupapa nyine duturanye turi mu direkisi imwe twese tujya ahantu hamwe tugera tuvugana nyine rumva korona yari yaramaze gutangira ejo bundi muri 2020 bimeze bite ubuzima ndamubwira sha nyine ubuzima urumva nyine ugenda ugana n'umuntu muturanye ubuzima korona ibiki tujya tubivuganaho ngiye kubona mbona aduturutse imbere n'abandi bahore n'abandi basore bari kumwe abaraduhagaritse ababajije uwo mugabo ati urazi ko ugiye kuza ari uza w'umugore wanjye mugambwe ati wa mwana we se ko uyu ari umukobwa wanjye koko ahubwo byanshimisha urumva umugabo we ntaramenya gahunda y'uwo musore ati none muravugana ibiki mugabo aramubwira ati ye mwa ubu se uyu ko ari umuturanyi wanjye twasuhuzanyaga sabe aba
amufashe mu mashati ibintu bitanandyohepe kuko tuzi ko tugomba kuba bakuru abaturuta nabo turuta bose abamufashe mu mashati yatangira kumuzunguza ababwiye umugabo ati uyu mukobwa yigeze kurwara araremba wari ati wingura za umugore wanje ati yararwaye ati igihe yararwaye njya kumuvuza ndaranirukan nka kwa muganga bambwira ngo zana ibinka yatanga wari urihe ngo uyatange muganga ati se ibyo ngibyo bihurehe no kuba twatirimo turaye ati ubu nagukubita ndamubwira ati wowe ukabyara we ubwo abantu batangiye kutuzenguruka wambabariye kuko kubizi ko nakunda ibintu nk'ibiko ubwo abareko wa mugabo baragiye ndavuga ati Imana ishimwe ubwo umugabo ndavuye hano nanjye reka nyize ngo nanjye mpindukire ngenda barankuruye sabe ankuruye ishati nene yambaye pose byose bishirira hasi agenda kandi ndavuga ati kuko Imana yanjye noneho ibi ni ibiki abakwambitse ubusa abanyambitse ubusa mu muhanda aho ngaho abantu bagiye bahagaze icyo kuko icyo gihe ndibuka twari turi muri kafi ya saa mbiri abantu barimo biruka nka bataha bajya mu ngo zabo ndamubwira nzi n'ibintu twe ngiye kukuripotinga kuri polisi abarambwiye ngo hano ni iwacu uri umunyamahanga ndamubwira ariko nubwo ntiwanyu itegeko monshe itegeko ntago rireba uri wabo n'uri n'umunyamahanga nuko mbona bigize intambara atangira kunyurira sinzi narakugaburiye narakuvuje ndambwira rero amafaranga mba wakoresheje wankorera umubare nkajya bugake gake ntago mbwiye ngo ndabyuka mitenyaga kuko ntayo mfite ariko nzi ko nzayishyura kandi nkayarangiza ntago ushaka kumpemba Imana izampemba biki n'ibiki n'ibiki ankurura njyana hano ngarura hano ubwo mbafashe telefone mpamaganyira ndambwira rero mama umuhungu wawe noneho ari kuntangira mu muhanda ati mu mwenda mwati ntago namuga ku telefone yanjye kuko iyi yahita yimena we muhamagara ubwo aramuhamagara akimuhamagara nyine arangaye moto iratambutse mitanuririye moto mbwira umuntu ninyirukanka na mvana hano mba ndamucitse ubwo ari ku cyumweru kwa mbere njya mu kazi nyine nk'ibisanzwe ndamubona urumva isoni n'ikimwe ntabwo yamvugishije nyine nanaraka numvaga nababaye noneho numvaga na kwa kunzuza kwe nako ntagushaka ubwo sabe ngiye kubona kwa mbere nyine birarangira ndatanga ibisanzwe kwa kabiri njya mu kazi ndi mujo ndijo ndi gutanga saa mbiri mbona nimero y'umuturanyi wo mu mara mpamagara ambaza ati biti ni byiza uri he ndamubwira rero ndi kuva ku kazi njya mu rugo ati se wamenye ko umuntu yakujyanye muri polisi ni si wuhi ati runaka ndamubwira reka nakoze iki se ataha ati yashatse yagiye kwa dokiteri bamuha pitri pitri nyine kwa kundi ujya kwa muganga bakaguha igipapuro cyerekana ko wahohotewe cyo kugenda muri polisi ati bapolisi mukanyuze kumva baje kugufata nabaho nitwa sabe yakwambitse ubusa birangiye bari bubona kurega urumva we kuko yumvishe mvuga ngo ndajya muri polisi yavugaga ati oya nitunajya nawe azabone ko bamuhohoteye yabonye wenda yanyambitse ubwo busa ari uko yikizaga kwa nuko sabe kintu nakoze nagiye ndavuga ati polisi byanze bikunze nibaza kumfata barambaza ibyangombwa nshaka ibyangombwa byanjye mbishyira hafi urumva ntago warya ntago wanywa ubutekereza ariko ibyo bintu byose wumve ngo n'iyi nkuru wenda wacu bazayibona ariko nta n'umwe wari ntago bigeze babimenya usibye uwo muvandimwe ni we nyine byose niwe mbibwira nuko nyamuhungu ndataha rumva nta kuryama nta gusinzira akantu karakoma ati polisi iraje tibaje ariko nawe nyine kwa kundi kugira ngo akwambike noneho igisebo n'ubusa ku mugaragaro aravuga ati ntago polisi bura najyana mu rugo yabazanye ku kazi ngo kwa gatatu bwarakeye nditegura njya kura aho hantu nyine sabe ni nkubwira ngo ni nko kwa rubangura umuntu akuzaniye polisi kwa rubangura bagutwara buri muntu abireba ibaze niyo mpamvu buriya sabe Imana ni umukozi w'umuhanga wumve ngo baza kumfata hari ameze nta muntu n'umwe wari uri hanze nta n'umuntu n'umwe amenye ikintu cyabaye nyine ni nk'Imana ivuga ati mwana wanjye kuko nzi kurengana ntago urubwa ruzigera rukugeraho ubwo nageze ku kazi nshyira ishakoshi mo imbere mpita nsohoka nyine nicara hano ku kabaraza mfata agafanta kuko hari izuba ryinshi nkifungura gutya njye kubona mbona umugabo n'umugabo bambaye sivire ati bite sha ni byiza ni we sifa yego
ubwo wampagaze inyuma urumva nyine ni isoni kuko sabe ni ibintu uzi ko ibintu uri gukora uri kubeshya ati uyu mungu uramuzi ntuwuhe mpinduke ndamubona ndabaga ndamuzi niki cyane ndabaga ati yari fiance ariko twabyumvikanyeho nyine birarangira ati ye ati niyo mpamvu rero muzanira abapolisi nani aba amabandi bamukubite eh ntamirye namubaza nti bagukubise ryari hehe nandi aracecekara nyihorera umpolisi atambira ati umva gimbere urayivugiye ku station ya police muho muragiye namwanire kamfate mask mfata mask nyine turagenda sabe mu modoka numvaga isi yaba yari ifungutse ikanyimirira kuko numvaga kusubuka kumana kuri police nge none bambaze uruwahe uruwo mu Rwanda ehe gusaba police nyine bambere impfura pe n'abana beza ntago bakwakundi ngo barakujyanye ngo hitujyamo twaragiye bose babumva uruhande rwe tujya muri office turicara kwa kundi yabivuze kwa mukobwa ntaga nzi twe twaratandukanye ninge umugira uko nyina akora kopi ababwira ukuntu ari nge umuzengereza iyo mubonye ari kumwe n'undi mukobwa mu nzira nteze intambara nkabatangira nkababuza amahoro mama uwo umupolisi umwe nyine yari umama undi ari umugabo mama waramwitegereza ati byo uvuga nibyo koko ati cyane ati busohotse arambaza ubwo irira ryageze ku kirenge ati sifa rero nawe tubwire umuma sabet a to z sinigeze mubeshye ndamubwira ukuntu byagenze byose mwerekana na za ma message kunavuga ngo tumaranye imyaka itwa tandukanye namubwiye se aya mafaranga yanyoherezaga anguriza umuma arabire yaje atambwira nguzi n'ikindi urumva hariya nyine ibintu bibo by'amoko ni ibintu byabo nta kibazo tambwira ngo bano bantu niko bamera batesha umutwe atari ko nyine nayo bikubera isomo atari kurabona afite igipapuro cye kwa muganga afite ibimenyetso ko sinzi uko turi bubigenze hari ibintu rero bagura hariya wenda byitwa cash bill nyine ushobora gutanga amafaranga ukaburana uri hanze atubwo rero ushaka ibihumbi makumyabiri by'amashiringi ujye hanze uzajya witaba makumyabiri se nari nyafite icyo gihe yego ubu yafite ariko ntabwo uba yarayapangiye ibyo bibazo ndamubwira rero njye narindi redi kuyatanga kuko numvaga ntashaka ibintu byinsereraho ndamubwira nta kibazo mba mamaga umukobwa ufitanye twakoranaga baba no mu bwoko bumwe ndamubwira uzi noneho ibintu musaza nyine yamwitaga musaza wankoreye uwo mukobwa rero arambwira ati noneho nimba uwo mumama ari umupolisi mwiza ubona ari umuntu muri kumvikana wamubwiye basi bakagukorera iyicumi muri kenya turabageninga mama ndamubwira ambwira ati ntacyo noneho nyine namubwiye ndi umuma naje gushakisha nyine arumva pe arambwira ati noneho ntakibazo iryo cumi we rishake mpita mbwira mama ati niwe yenda ku kazi ufata uwo mukobwa nyine mpita mbwira yagiye ku kazi ufata urufunguzo mu ibage ujye iwanjye nyine mubwira ahantu hose arambwira ati nimba yemeye icumi rero ubwo na bitanu babyemere ndamubwira ati uwo mukobwa yitwaga masi ahari na imana ijye imuha umugisha umukobwa mwiza cyane ndamubwira ati masi uyu mupolisi ndamusubira imbere bwa gatatu njye kumubwira ati noneho bahita bampa umwe mubonye mfite ubwoba atambwira ati oya nta kibazo wowe genda umubwire ko bitanu ari byo bibonetse ari n'abantu barimo baraguteranyiriza ariko se nagiyeyo naramurebaga nkumva ubwoba buranyishe ubwo nkicayeho rero ari umama w'umukiriya wanjye muri ka kazi nkora nyine sabe ahantu hose kubana neza kwicisha make ukabinjije utarinjije kugira ngo byibura ubane n'abantu abarampamaga ati ndi hano urihe mbandariza tubundi no muri polisi wakoze iki se noneho yasetse yatembagaye uramubwira ndabimubwira ati umva ndaje abayatse imodoka nyine ni umumama wishoboye abakije imodoka araje bamwereka ibiro by'umukuru waho ngaho ajyamo aramuvugisha umukuru waho araza araduhamagara ngiye n'uwo muhungu atwicaza ahantu aramubaza urabizi nyine polisi bafite uburyo akubazamo akabona urabeshya cyangwa uramubwiza ukuri warakubiswe ntiwakubiswe yego hoye ati barankubise arahita amubwira ati rero urabizi uyu mwana turamufunga kuko nta bundi bifite ibimenyetso ariko
umenye ngo ejo kuri kuko hari aho nago bijya bitinda ujya muno munsi ejo kuri parike ejo turamujyana ku rukiko ariko wibuke ko ntugera ku rukiko bazizanira umudokteri wabo agupim kuko ravugaga ngo bamukubise ikintu cy'icyuma hano ntabasha guhumeka ngo nandi kukagura kandi ari kwirukanga nk'ingerage niba sanga ubeshye ni igihano gihanwa n'amategeko anyina muso aramusomera uko bihanwa none mwakumvikanye bikarangira tipe nyine ukabona arashaka kuvugisha nda nk'ukuri ariko se akavuga ati nanone byageze hano sinzi ukuntu yabigenje uwo mama nyine ahita asohoka hanze aravuga ati uriya muhungu ari kubeshya ahubwo wenda buriya ni kwa kundi nyine abasore baje bumva umukobwa atamureka umusore bumva ariwe wareka umukobwa ariko umukobwa ntamureke rero akaba yumva atamubonana n'undi muntu w'igitsina gabo hafi nibwo buryo mbibonamo aravuga ati okay tugiye kumukorera dosiye rero ubwo ngubwo ariko witegure ko bigera muri parike nawe ugomba kuba uhari ugomba kuba uhari umva kandi noneho ahita amubeshya kandi noneho bazana wa mudogiteri turutse ku bitaro ahita amubwira ibitaro bikomeye umuhungu yateje akavuga ati uwo ngo azampima mpime no munsi y'ikirenge urumva nyine ngo nanjye ntabwo nakabyifuje ngo ariko nta kibazo ngo reka tubyihorere ngo ariko nyine ntazongere ibintu byinshi nyine by'amafuti turasinya inkuru mama ntiyayimenye mama nta yabwo se yanibwira ariko yifitiye karasharamye none se sifa ikibazo impise nibaza uru rukundo rwigiyemo iki ikintu cya mbere byangishije sabe ni ukwihangana kuko nk'iyo nza kuba ntihangana wenda nari kuba narakoze ikintu kibi muri cya gihe akwihakana mu rugo ikindi byanyigishije ko ntabwo ugomba guhita uvuga uti byashyushye ugomba kubanza ukamenya nyine ukiga umuntu muri kumwe mbere y'uko umwakira ko yaza mu muryango wawe umwakira ko mwakundana nyine mukabanza mukamenya inshuti kwanza mukamenyana niko nicyo kintu nabyigiyemo ikindi kintu byanyigishije rero sabe ni ukwikunda cyane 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 birenze uko wakunda undi muntu nuha umwanya munini cyane abantu ngo wibagirwe kuko hari ikosa abakobwa tujya tugira wajya nko mu rukundo nyine ukagenda wese kabisa ukibagirwa byose niho rero wisanga umwana w'umukobwa yiyahuye cyangwa umwana w'umuhungu yiyahuye niho wisanga umuntu yariyanze noneho ntakibuka yari umwana w'umukobwa mwiza wambara neza byose byararangiye rero byangishije kwihangana kwikunda noneho birenze uko nikundaga sibyo binyigisha burya no kubanza ukamenya umuntu si umuntu ko mbona bafite gahunda ameza ati byaba na byiza burya ukabikora nko mwibanga ukaba wajya nk'ahantu yavukiye ugakugi wabo ukajya nko mu baturanyi ese byagenze gute wenda kuki yaje i Kigali ukabanza ukamumenya icyo kintu nabyigiyemo hanyuma rero ntabwo bizatuma utakaza imbaraga cyangwa se umutima wo kongera gukundana n'abanyamahanga ko wumva uba muri Kenya urumva bizongera gupfa kuza sabe buriya rero twe dusenga twe tubwirwa kenshi n'abapadiri bacu ni ukuvuga ngo nk'uko twabivuze ikintu cyose kibaho ko hari impamvu kandi hari ikintu kiriya ngo kikuvane mu byo urimo kikujyane bajya bavuga ngo buriya ngo zahabu nziza ni ko ibanza guca mu muriro kugira ngo ijye ku isoko buriya rero ntekereza ko bo ntago bizamera nk'uko byagenze kuri we wenda kuko urumva byafashe igihe gitonya cyane bizafata indi minsi wenda mwigeho ese uyu muntu nk'uko nabivuze njye niba yambwiye ngo iwabo ni Nyamirambo nture muri ako gace k'Inyamirambo ese yabakuza ati ubanze umumenye ariko gusabe buriya umuntu wese ntekereza ko umuntu wese uca mu buzima bwawe haba hari impamvu kandi haba hari n'icyo agomba kugusigira iyo atari kibi kiba ari cyiza reka tugane ku musozo uba muri Kenya hari ka kazi washyikiyemo ka mbere wakoze umaze kumenya gukora ibiki ese utekereza kuzaza kubikorera mu Rwanda icyo nsoreza murakoze rero buriya Kenya ni igihugu cyateye imbere iyo n'u Rwanda rumaze gutera imbere nijo nari nayobye narindagiye Kenya ni igihugu cyateye imbere ikintu cyose ibintu byinshi nyine wakora nk'ubwo nyine maze kumenya ibyo byo gukora fiziyoterapi ibijyanye no mu maso ibintu byo kugabanya amavuta ibinure mu maso
ndabizi nzi kugorora imitsi cyane cyane nkaba kuba mama batwite byo rwose wagira ikibazo cy'umugongo ndabafasha nibyo nibyo ahubwo nanakunda cyane kuko abamama batwite ubuze ukuntu umutwara banatanga amafaranga banatanga amafaranga rero mba numva nyine Imana imfashije kuko sabe urumva nakubwiye ahantu navukiye nubundi still ndacyari papa w'uwo muryango urumva nyine iyo wayabonye ukayagabanya gutyo agiye wisanga nyine usigariye aho ariko nshima Imana ndashima Imana byibura ko ari byo mbasha kugira ariko ndamutse mbonye igishoro gifatika ntago narara muri Kenya wabikorera Kigali cyane rwose ikibazo cyanyuma urumva ubuzima wavukiyemo ubuzima wakuriyemo kuba umukirina urangije secondaire gufata urugendo rujya muri Kenya gushaka ubuzima nta muntu uzi uwo wari uzi nawe ntibatubwiye niba yaraje gupinga fone nyuma nyuma egwe nyuma yaje kumpamagara haciye nk'amezi nk'atandatu ngo none se ngo byagenze gute mpita mukupa nsibana nimero yo muri telefone yanjye haciye nk'amezi atandatu pe urumva ukuntu wambutse urira wanabigezeho urarira ugezeho ushakishije ubuzima we n'umuhungu araguhemukiye bibaye bibi ubuzima bwakwigishije iki isomo ry'ubuzima isomo ryanyishije nuko umuntu akomeye buryo umuntu arakomeye ahubwo ngiye nibaza ni gute umuntu yambura ubuzima ko umuntu akomeye ko Imana yahaye umuntu ubushobozi urumva sabe bikimara kuba nagiye mu kirahuri muri miriwaje ndireba cyame ndavuga ati ziko buryo ndi mwiza nubura ura muhungu ntari bwo kwetu nakwiranye nari narisonditse ugomba kwishyiramo kushoboye sibyo rero ikintu byanyigishije sabe byanyigishije ko ikintu cyose cyaba ugomba kuba uri ready ko warwana nacyo kuko gucika intege kwawe nibyo byishimo by'umuntu waguteye cya gikomere sinzi nimba uri murayumva rero iyo wa muntu abonye uri nko muhungu twamenyanye nogosha narogoshaga navuye nange nogosha ntangira ndasuka nambara neza nijya neza nkajya nsokera ahantu heza sinanamugoroka umva birebe rwose kuburyo abone ubuzima urimo abone ko hari yere narambujije amahoro urumva rero ikunde urumva ushaka icyo ukora sibyo igire busy akazi kose kapfa kuba kashyira umutsima ku meza sabe bura nta kazi kaba kuko muri Tigo nagiye ndi umukiri na mpembwe 30 njya mu ba agent nkajya mpembwe 60 gusa urumva ntari ndyoshye wari uhize uzamu rero nta kazi kabi kabaho ahubwo biterwa niba ugeze muri ako kazi menya uko ugiye kubana n'abantu hasanze sabe buriya muri Tigo umubare w'abantu bakomeye b'abanyacyubahiro ngiye naringiraga nk'injyana mu biro bya DG kambwira ati ngwino ngutume uragenda ukamenya ko ubundi ishyire hasi Imana ikuzamure byonyine pe Imana ikuzamure no muri Kenya ndumva bimaze kugenda neza reka ngushimire inkuru yawe hari benshi iri bufashe abantu bumve yuko nta mpamvu yo gusuzugura akazi intangaro kuri umuntu wimva ngo arangije secondaire cyangwa kaminuza akumva yuko agomba kuzabanza mu biro ako nyamara muri Kenya umuntu araza akavuga ati excuse me boss reka nkuhanagure urwo rukweto ukamuha 20 nimba bikorewe wenda abantu 30 ku munsi afite amafaranga ngahe ko kandi abari umuntu wavuye muri university ikomeye muri Nairobi ariko abari abaturage ni benshi miliyoni hafi 60 ntago wabaha akazi bose nuko bimeze bisaba guhiga reka dushimire sifa by'umwihariko dushimire abarebye ikiganiro abari muri Kenya by'umwihariko mwubahwe kandi ndabaramukije ndagarutse vuba mu minsi iri imbere ndaba nagarutse abari muri Kenya harya ubu ngubu urugendo rwa bisi wakoze ntago nta uzikone najya mu ndege sabe umuntu nabibayijyamo nyine n'urugendo mba nakoze rwa bisi ariko niba naruriye bisi nuvuga ngo nahagurutse kwa mbere saa sita z'amanywa ngera hano kwa kabiri saa mbiri n'igice z'ijoro saba kwihanga nuko iyo ushaka urashobora yego sifa wakoze cyane kandi amahirwe namwe mwakoze cyane ko mu mwanya sha sabe Imana igi guha umugisha wewe uziko nandi kuvuga ati si uyu mugabo kuko mana yanjye nari nabwiye umuvandimwe azanshakire nimero yawe none ndavuga ko se ko haje iterambere reka ngerageze kuri nyanditse umunsi nyandikiye kuri Instagram umunota umwe mbona uranshubije ndavuga ati rwose uyu muvandimwe rwose ariko warakoze cyane kandi ni ukuri Imana igihugu umugisha Imana igikwagura urumva kuko pe njye mbona ibintu byinshi ukora umva abagutera amabuye nyine ujye ubyakira kuko muri iyi si
Ushaka kujya mu bukwe ngo bwa ministry mukarya neza amafi n'amakoko n'ibikingo akugata uvuga ati buri abukwe bwa fake kuko bitabimo kirida. Rero ukavuga yakubera yuko nakirida nakirida kandi wari inkoko zinduratahanye ariko kuko ntakirida wenda zina nahari ntago wayibonye ako byacitse ugashyira no kuri social media ati ubukwe bwa ministre runaka ntakiyaririra rero sabe imana igigumugisha nazanye umuntu guca intege urashoboye ni benshi wafashije harabonjya mbona baza hano ngo nari ngiye kwiyahura nari ngiye rwose nkora mukobwa ngo uroro modo mu kwiyahura bari no mpurikira nkavuga se nk'umwana w'umukobwa mwiza mutoya niki kimutesha umutwe muri iyi muri iyi si koko niki kigutesha umutwe ariko yabonye abantu bamufasha ubu bari mu murongo mwiza nuko numvise ni wa muri family hari ibindi bibazo bikomeye nta utabifite natwe turabifite iyo ni story for another day ariko banza wikunde umva ko ushoboye umva ko ushoboye banza wirwanirire wigirire icyizere ndaje we kuburyo n'uriyo wanahura ntuhure na sabutoze usa nabi ngo abone ko ibibazo byagukubise sabe wapi gusa hari umuntu amenya ko naje na bisi duhuye mu umbonye hariya nyera tuganira noho waje mu ndege wamenya ko naje na bisi na wabimenye reka tumushimire sifu wakoze cyane kandi bonshanse murakoze cyane n'ukuri nyagasana babumugisha amina